Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo. Buri wese n'igihugu aherereyemo, shalom ndabashuhuje. Muri kumwe nanjye, Mama Ebenezer, karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Zaburi ya 29, murongo wa 11 aravuga ngo, Uwiteka azaha ubwoko bw'imbaraga, Uwiteka azaha ubwoko bwe umugisha ari wo mahoro. Amen. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Uwiteka azaha ubwoko bwe imbaraga. Reka dusenge, ubwire Imana ngo Mana, mpa imbaraga. Ubwire Imana imbaraga ukeneye, imbaraga z'umutima, imbaraga zo gusenga, imbaraga zo kubyuka ugasenga, imbaraga z'umubiri, umubiri aho ubuze imbaraga, imbaraga zo kwizera, imbaraga zo kugira ibyiringiro, yego imbaraga. Haleluya, Imana ishimwe, Imana yubahwe. Imbaraga z'uhoraho zikore bigaragarira amaso yacu, zidukoreremo. Ngo Uwiteka azaha ubwoko bwe umugisha ari wo mahoro. Umugisha, amahoro ni ikintu gikomeye cyane. Ubwira Imana ngo umpa amahoro. Hari amahoro ukeneye mu mubiri, hari amahoro yo mu mutima, hari amahoro muri uyu munsi, hari amahoro mu rugo rwawe, hari amahoro mu bana bawe, hari amahoro mu muryango. Amahoro turayakeneye, umugisha w'amahoro, ibintu byose bikabaho mu mahoro. Aho ugiye bikagenda mu mahoro, ibyo ukoze bikagenda mu mahoro, yego ibyo uvuze bikaba mu mahoro. Haleluya. Mu kazi kawe bikaba mu mahoro, muri buri gahunda yose bikagenda neza mu mahoro. Haleluya. Amahoro, amahoro turayakeneye. Amahoro, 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 amahoro. Yesu ni umwami w'amahoro, ni nawe uduha ayo mahoro, akayaduha. Aya mahoro akuzura muri twe mu buzima bwacu, aya mahoro agakorera muri twe, aya mahoro kandi natwe tukayajyana tukayaha abandi, tukayashyiraho abandi, mu izina rya Yesu Kristo, umwami wacu n'umukiza wacu. Imana ishimwe. Reka dusenge. Mwami w'imbaraga, turagushimira imbaraga zawe, turashima ubushobozi bwawe, imbaraga wakoresheje tukabyuka. Ubwami bwawe n'ubw'imbaraga si ubw'amagambo, imbaraga zawe zirakora, imbaraga zawe twigaze kuzibona, n'ubu kandi turazibonye. Uduhaye kubaho, ubuzima ni wowe ubitanga, guhumeka umwuka w'abariho ni wowe ubitanga. Turagushimira Mwami. Nyemerera uganze, nyemerera uganze, nyemerera uganze muri uyu munsi. Fata kontrole y'ikintu cyose, fata vola y'ikintu cyose, mu izina rya Yesu. Yesu, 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 Yesu. Imbaraga zawe zikorere mu buzima bwacu, imbaraga zawe zikorere mu mibiri yacu, imbaraga zawe zikorere mu bugingo bwacu, imbaraga zawe zikorere mu mwuka wacu. Dusukire izindi imbaraga, dusukire imbaraga z'umwuka wera uyu mwanya, dusukire ku mbaraga. Ongera utwuzuze imbaraga nshya, ongera usuke imbaraga nshya mu bugingo, ongera usuke imbaraga nshya mu mitekerereze yacu, ongera usuke imbaraga nshya mu buzima bwacu bwa buri munsi, ongera usuke imbaraga nshya mu kwizera kwacu, ongera usuke imbaraga nshya mu gusenga. Izi imbaraga zo gusenga turazikere. Ongera usuke imbaraga nshya zo kukuramya. Ko haleluya. Ongera usuke imbaraga nshya zo guhishukirwa, zo gusobanukirwa, zo kumenya. Haleluya. Ongera usuke imbaraga nshya. Haleluya. Tugukore tudategwa. Mwami dukeneye imbaraga nshya. Imbaraga nshya mu gihe nk'iki. Dusukire izindi imbaraga. Uzuza imbaraga muri twe, uzuza mu mutwe, igimba, amaguru n'amaboko. Sukamo imbaraga Mwami, twe kunanirwa. Sukamo imbaraga aho twari tugabanukiwe, sukamo imbaraga. Haleluya. Sukamo imbaraga. Mu mbabazi zawe biracyashoboka, mu mbabazi zawe birakunda Mwami. Sukamo imbaraga nshya, sukamo izindi imbaraga. Dusukire imbaraga Yesu, dusukire imbaraga zo gutungana, zo gutsinda icyaha. Dusukirize imbaraga Mwami, imbaraga zawe Yesu.
imbaraga zawe zikora imirimo ikomeye niyoroheje, zidukorere mu buzima bwacu Yesu, zidukorere Yesu, hindura amateka ukora ibikomeye n'ibyoroheje ubw'izina ryawe mwami. Uwiteka azaha ubwoko bw'umugisha ari wo mahoro, ya mahoro utanga mwami. Haleluya. Uduha amahoro mwami, uduha amahoro tugenda, uduha amahoro tugaruka, uduha amahoro ku nzu zacu tuba twasize, uduha amahoro mu bana bacu, uduha amahoro mwami. Aya mahoro asesekare mu mitima yacu, aya mahoro asesekare mu migenzereze yacu, aya mahoro natwe tukuzuremo amahoro, aya mahoro akore, aya mahoro tuyumve, aya mahoro asohoza icyo wagambiriye, aya mahoro yawe Yesu ajya ahantu hose mu buzima bwacu habonekemo amahoro, magufa no mu misokoro habemo amahoro, ibindi byari birimo bivemo, ibindi byatuneshaga bivemo, ibindi byatunanizaga bivemo, ibindi byadutsindaga bivemo, ibindi byaturushaga bivemo mu izina rya Yesu. Icyatuzaga amahoro cyose kiturekure, kituveho mu izina rya Yesu, mu mbaraga zawe Yesu. Uwatuzaga amahoro wese mu izina rya Yesu, Yesu dutabare, ko gutabara kwawe niko gukora mu izina rya Yesu. Abatuzaga amahoro mwami, turwanirire, tutsindishirize, ko n'igihe waje kugira neza mwami, n'igihe waje gusubiza mu izina rya Yesu. N'abatuzaga amahoro ntubasige, ahubwo wowe mwami witamurure. Oh haleluya. Ugaragare mwami, amahoro yawe agaragare, asendera imitima yacu, natwe tuba abagabuzi b'amahoro, natwe tugira ayo mahoro kandi tuyakwize hose. Urakoze Yesu, izina ryawe ni ryiza, turagushimiye uyu munsi uganze, uvuge biremera, utegeke birahinduka kubw'icyubahiro cyawe mwami. Himbazwa ni wowe Mana, none iteka ryose. Amen.